shimada mu zituranye turanye arazara bari babaranganye mu maso ati aroga mwa bitutumwe byo bahutu ngo ninde bategetse kujya kuri inkaza bari abatutsi ndongenda gusuhuje nshuti mukunze wa Anda TV turizira ko ukomeje kunogerwa n'ibiganiro byose dukomeje kugutegurira amakuru yakomeje kuvugwa hirya no hino niyo dukomeje kukwegeranyiriza ubu rero nyuma yaho atawe muri yombi ari nimero ya mbere mu bateguye umugambi wa genocide uyu ni Fulgence Kayishema ubu yagejejwe mu rukiko muri Afrika y'Epfo Fulgence Kayishema ukurikiranyweho uruhare muri genocide yakorewe abatutsi yagaragaye mu rukiko rwo muri Afrika y'Epfo kuri uyu wa gatanu nyuma yo gufatirwa muri iki gihugu Kayishema afungiwe muri gereza ya Plasmoen mu mujyi wa Cape Town aho ategereje icyemezo gishobora gutuma yoherezwa mu Rwanda inkuru ya leta ivuga ko urukiko rwo muri Cape Town rwasubitse iburanisha rishyirwa ku itariki ebyiri Kamena Fulgence Kayishema yatawe muri yombi kuwa gatatu nyuma ya saa sita mu gikorwa inzego z'ubutabera za Afrika y'Epfo zakoze zifatanyije n'ubushinjacyaha bukuru bw'urwego rwasigariye imirimo y'urukiko mpuzamahanga rwashyiriho u Rwanda urukiko mpuzamahanga rwashyiriho u Rwanda Arusha muri Tanzania rwamushyiriho impapuro zo kumuta muri yombi muri 2001 yashinjwe ibyaha bya genocide birimo kuba umufatanyacyaha w'abakoze genocide ubwumvikane bugamije gukora genocide n'ibyaha byibasiye inyoko muntu byakorewe muri commune Kivumu hagati y'itariki 6 n'iya 20 mata 1994 inyandiko y'ikirego ya ICTR yerekana ko muri mata 1994 Kayishema n'abandi bemeranyije ku buryo bwo kwica no kurimbura abatutsi muri Kivumu hagati ya tariki 7 na tariki 10 mata 1994 abayobozi bibanze na polisi ya komini bagabye ibitero ku batutsi bamwe baricwa abandi bahungira kuri paruwasi ya Nyange ku itariki 15 mata bivuga ko Kayishema yajyanye lisansi kuri paruwasi ya Nyange ikoreshwa n'interahamwe mu gutwika kiliziya yari irimo abatutsi Kayishema kandi ari mu batanze amabwiriza yo gusenyera kiliziya ku batutsi bari bayirimo hapfa abarenga 2000 abatutsi barokotse icyo gihe nabo barishwe ashinjwa ko ari mu bahagarikiye igikorwa cyo gutunda imirambo yari mu mbuga za kiliziya ijyanwa mu cyobo kinini Kayishema yavukiye muri segiteri ya Nyange komine Kivumu ya Kibuye bikekwa ko yavutse mu 1959 cyangwa mu 1961 uyu yabanje kwitwa Fulgence ukiriho nyuma ararihindura yitwa Kayishema amaze gusoza amashuri yisumbuye yabaye umwarimu ku Kibuye mu myaka 1980 mu mwaka 1990 agizwe umugenzacyaha wa komine inspecteur de police judiciaire abitwaga EPJ akazi yakoze kugeza ubwo genocide yakorerwaga abatutsi mu 1994 yatangiraga hakomeje kuvugwa amayeri menshi rero yafashije Kayishema kwihishashisha kugeza afashwe nkuko byakomeje gutangazwa mu itangazamakuru n'amayeri menshi yakomeje kumugaragaza ahindura amazina hirya no hino inkuru yitabwa muri yombi rero ya Kayishema Fulgence wafatwaga nka nimero ya mbere mu bashakishwa kubwo uruhare rwabo muri genocide yakorewe abatutsi nimwe muziri kuvugwa cyane kwisi gusa ikibazo na benshi n'uburyo uyu mugabo yamaze imyaka irenga 20 yihishe muri Afrika y'Epfo ariko ntafatwe uyu rero yabanje kwitwa Fulgence ukiriho nyuma arahihindura yitwa Kayishema amaze gusoza amashuri yisumbuye yabaye umwarimu ku Kibuye mu myaka 1980 ndetse mu mwaka 1990 yagizwe umugenzacyaha wa commune inspecteur de police judiciaire akazi yakoze kugeza ubwo genocide yakorewe abatutsi mu 1994 yabaga muri Kamena 2001 urwari urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda ICTR rwasohoye inyandiko ikubiyemo ikirego rushinja Kayishema gutegura gushishikariza gutegeka no gukora ibyaha bya genocide kuri paruwasi ya Nyange uyu rero yakoresheje amayeri menshi muri Afrika y'Epfo ndetse no mu buryo butandukanye kuko yabaye mu nkambi amezi make bajya muri Tanzania we n'umuryango we ngo batura ahitwa ikigoma mu ntangiro z'umwaka 1995 ngo nyuma yaho genocide ari korewe abatutsi yabaye ubwo genocide rero yahagarikwaga muri munyakanga mu 1994 Kayishema ari kumwe n'umuryango we abana namuramuwe bahungiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo babaye mu nkambi amezi make bajya muri Tanzania batura ahitwa ikigoma ni mu ntangiriro z'1994 Kayishema n'umuryango we bagiye kuba mu nkambi ya Mutambira hafi ya Kasuru ni muri Tanzania
biyandikisha nk'impunzi z'abarundi. Kayishema yabaye mu nkambi ya Mutabira kugera nko muri Mutarama mu 1998 ahava yerekeza muri Mozambique we n'umuryango we batura hitwa Licinga amezi make, nyuma aza kwiyandikisha mu nkambi ya Bobole hafi ya Maputo. Kayishema n'umuryango we bavuye muri Mozambique bajya Iswatini ya Swaziland. Muri icyo gihe bahabwa ubuhungiro banandikwa nk'impunzi mu nkambi ya Marindiza aha hari hafi ya Mbabane muri Gicurasi mu 1998. Ku itariki 19 Gicurasi mu 1998 yahawe ubuhungiro na Iswatini nk'umurundi akoresheje izina rya Fulgence Minani. Umugore we nawe yahawe ubuhungiro yahinduye umwirondoro we muri Eswatini. Kayishema yatangiye gukoresha ibyangombwa bya Malawi yitwa Positani Chikuse mu kwambuka ajya muri Afurika y'Epfo. Naho ku itariki 21 Ukuboza mu 1999 nibwo Kayishema yerekeje muri Afurika y'Epfo ashaka ubuhungiro mu mujyi wa Cape Town nk'umurundi. Icyo gihe yitaga amazina ya Fulgence Dende Minani. Kuva mu 1999 kugeza ubu yabaga muri Afurika y'Epfo. Mu ntangiriro za 2000 yahawe uruhushya rw'agateganyo rwo kuba muri Afurika y'Epfo. Kuva icyo gihe yakomeje kujya yambuka imipaka akoresheje izina rya Chikuse aho yabaga agiye gusura umuryango we muri Eswatini. Mu ntangiriro za 2001 nibwo Kayishema yemerewe ubuhungiro muri Eswatini mu mazina ya Fulgence Minani ndetse ahabwa uruhushya rw'agateganyo rwo kuba muri icyo gihugu. Amakuru agaragaza za kwehise atangira inzira yo gusaba ubuhungiro aranabubona yaba muri Eswatini no muri Afurika y'Epfo. Muri icyo gihe Kayishema yakoraga i Cape Town aho yacungaga imodoka ku nzu ikorerwamo ubucuruzi yitwa Blue Root Mall. Ku itariki 20 Kamena muri 2002 akoresheje amazina ya Fulgence Dende Minani yahawe ibyangombwa noneho bimwemerera nk'impunzi muri Afurika y'Epfo. Mu gihe cy'imyaka 2 yahise akura umuryango we muri Eswatini awujyana muri Afurika y'Epfo kugira ngo na wo ube wabasha kwasabira ubuhungiro. Umugore we nawe yakoreshaga ibyangombwa bihimbano. Muri icyo gihe bivuga ko yabaga i Cape Town hamwe n'umuryango we mu gace ka Belleville ndetse yakomeje gukora nk'umurinzi w'imodoka mu buryo butandukanye. Kugeza muri 2006 Kayishema yarafite ngo ibyangombwa by'ubuhunzi aho yari muri Afurika y'Epfo mu mazina ya Fulgence Dende Minani hagati ya 2007 n'impera za 2008 akoresheje amazina ya Positani Chikuse na pasiporo yo muri Malawi. Impimbano iri muri ayo mazina bikekwa ko yakoreraga ingendo muri Mozambique, Eswatini no muri Afurika y'Epfo. Muri Werurwe 2009 yasabye kubona ibyangombwa bimwemerera gutura iteka muri Afurika y'Epfo nk'umunyamahanga. Ibyo byangombwa yabisabaga akoresheje amazina ya Positani Chikuse yasubiye muri Afurika y'Epfo abayo kugera ku itariki 24 Gicurasi mu mwaka wa 2003. Mu mpera za 2015 yasabye ko visa ye ya mukerarugendo muri Afurika y'Epfo ivugururwa ariko bigakorwa mu mazina ya Positani Chikuse nk'umuturage wo muri Malawi. Naho muri Mutarama 2017 yahawe ubuhungiro muri Afurika y'Epfo mu yandi mazina ya Donatien Nibasumba yiyita ko ari umuturage w'u Burundi. Icyo cyangombwa cye cy'ubuhunzi cyavuguruwe muri 2020 maze gihabwa kumara imyaka 4. Ku gihe cye cyo gufatwa yari mu gace ka Kapeyari ni mu nkengero z'umujyi wa Cape Town. Kuva yagera muri Afurika y'Epfo hari mu 1999 yafashijwe n'abantu be ba hafi kugira ngo hatagira umvumbura. Harimo umuryango we wa hafi by'umwihariko umugore we na muramu we uba muri Afurika y'Epfo. Kugeza ubu yakoranaga bya hafi kandi na bamwe mu bahoze ari abasirikare b'ingabo za FAR n'abandi bo muri FDLR biganjemo abakoresheje nabi sitati y'ubuhunzi bahawe na Afurika y'Epfo. Bivuga ko inshuro nyinshi abo bantu batangaga amakuru atariyo ku nzego z'umutekano muri Afurika y'Epfo hamwe no kubakora iperereza. Abo bantu kandi bahaga Kayishema ubufasha mu by'amafaranga kugira ngo akomeze guhunga ubutabera. Amakuru dukomeza gukurikirana iby'ubu butabera, ese uyu nguyu azakatirwa n'inkiko, ese iki cyaha kizamuhama, ese byinshi bitandukanye bizavugwa muri uru rubanza rwa Kayishema Fulgence, nawe uzabikurikira hano kuri Anda TV. Kayishema ndamuzi turanaturanye utwari duturanye atirwa se kwakurya iwacu inambira Jenoside yabanje ku mwarimu ataraba na ipeshi ariko noneho n'abana yigishije yabakubitaga nk'ukubita inzoka ntabwo bamwiyumvagamo cyane noneho yajya ku mwana w'umututsi bwo bikaba ibindi bindi Jenoside igeze ubwo ni ukuvuga ngo byahereye na 1990
ishema Florence ari umututsi bariri nkano hirya ingogoba aje kumuregera aje kumuregera aragenda asakuma abantu bose bari inka urabona abantu bari inka araza abashya bose abashya abaza muri kasho arata mu gitondo araza abwira umupolisi barayizamo ati fungura abantu bari inka araza arabareba baranganya amaso ati aroga mwabitutumwe byo bahutu ngo ninde bategetse kujya kuri inka za bari abatutsi mutuma baza kunsereza urumva ko umwe ngo umututsi aje kumuregera no kumusereza ugati arabareba ati mwabikorye imwe ati mubanza mukabica ati izo nka zari kubacikira ati izo nka sizanye dukomeze tubane mu makuru twaguteguriye twaguteguriye n'icyegeranyo rero nicyo ugiye gukurikira muri aka kanya kurikira ndabasuhuje ndabifuriza n'ibihe byiza mwese mukurikiye iki kiganiro kibagezaho amakuru by'umwihariko amateka kugira ngo musobanukirwe byinshi nacyo twiyemeje kuko turabakunda igihugu cya Leta Zunze z'Abarabu ni igihugu cy'ubukungu bw'agatangaza kikaba gifite byinshi bituma isi yose ikireberaho mu gice cya mbere twakoze kuri iki gihugu twavuze ku miremere yacyo ndetse n'andi makuru y'ibanze wakimenyaho kuko ni igihugu kimaze imyaka 50 yonyine kiriho ariko nanone muri iki gice cya kabiri tugiye kwitsa cyane ku mibereho y'abaturage bacyo uburyo bariyo babayeho nuko biyumva tugiye kuvuga ku bintu wowe ujya wumva ko ari nk'inzozi ariko abagabo b'Abarabu kaba baramaze kubikozaho ibiganza byabo igihugu cya Leta Zunze z'Abarabu zihuriyemo na Emirates 7 kirihariye haba muri business mu bukerarugendo ndetse cyaguye imipaka ku buryo mwisi yose bakizi ibindi bikiranga rero niyo ngingo yacu uyu munsi mbahaye ikaze muri iki kiganiro kuba mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu nabyo byihariye ukwabyo kuko muri icyo gihugu ni hamwe mu hantu mu isi hahurira abantu batandukanye bavuye imihanda yose y'isi baje kuhatura kuhakorera cyangwa kuhatemberera igihugu ibi bihuje n'imijyi ikomeye mu isi nka New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika na London mu Bwongereza ni igihugu ukibamo adatanga umusoro na muto ku buryo muri iyi si hari n'abafata amafaranga bakoreye ubuzima bwabo bwose bakayashora mu gukora ibishoboka byose bakajya guturayo nawe niba uri mu Rwanda cyangwa ahandi ku isi udukurikiye ukaba ushaka kujya guturayo reka nkubwire bimwe bigize ubuzima bwaho ubusanzwe ubuyobozi bw'iki gihugu bwashyize imbaraga nyinshi ndetse bunabishoramo amafaranga menshi mu guhindura igihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ku buryo bihaye intego ko kigomba kuza mu bihugu 5 ku isi wamamu wishimye kuko hariho na minisiteri ishinzwe kumenya iyo politiki yo gutuma abatuye icyo gihugu bakomeza kugira ibyishimo iyo witegereje iki gihugu bwacyo n'ibikirimo ubona byose ari byiza kuva kubirwa byaremwe mu mazi n'amaboko y'abantu kugera ku muturirwa muremure cyane mu isi wa Burj Khalifa uretse ibi byakozwe n'amaboko y'abantu iki gihugu kinafite ibindi karimano byuje ubwiza butangaje muri ibyo bice ni naho habarizwa igice kinini bita Empty Quarter cyangwa Rib Al Hal kikaba ari ubutayu bunini cyane abantu basura kenshi ku buryo kenshi mu mafoto uzahabona abantu bahasohokeye mu kigano gishize twababwiye iki gihugu ko gituwe n'abagera kuri miliyoni 10 muri bo abagabo ni 88% harimo abimukira bivuze ko abatuye iki gihugu bakavukire abarirwa kuri 12% ubwo nabagera kuri miliyoni 1,200,000 abo rero naba bikirenga bisa naho nta muturage n'umwe kavukire w'iki gihugu ubaho ari umukene bose nabakire abandi barenga miliyoni 8,500,000 nabahaje nyuma abaturage b'iki gihugu nta misoro batanga ibyo wakoreye bibi byawe byose ukabigumana ejo bundi muri 2018 nibwo iki gihugu cyabaye nk'igihindura gahunda yacyo maze gishyiraho umusoro kunyongera agaciro TVA ungana na 5% ni umusoro mutoya cyane urebye uko buhagaze mu bindi bihugu iki gihugu kigizwe na Emirates 7 ariko buri mwe hari ibyo yigengaho ndetse n'imyanzuro yifatira ku giti cyayo ariko ikaba ifite ubuyobozi butegekwa iya Abu Dhabi ku rwego rw'ubumwe bw'izo Emirates muri ibyo bihugu 7 kandi Abu Dhabi niyo igize igice kinini cy'igihugu kuko yihariye hafi 87% yacyo cyose izindi Emirates 6 zigabana 13
kwijana isigaye kandi buri yose irakize ku kigero cy'akarenga kuko nkuko mu mwaka 2018 umusaruro mbumbe wa Emirates imwe ikaba ari nayo nini ya Abu Dhabi mu mwaka umwe wari miliyari 194 z'amadolari ya leta zunze ubumwe za Amerika aya naka yabo kugira ngo wumve uburyo ari menshi nuko ubwayo uyu musaruro mbumbe uruta uw'ibihugu bya Misiri Portugal na Vietnam uteranije hamwe ubwo ni mu gihe o Emirates ya Dubai wari miliyari 83 z'amadolari ya leta zunze ubumwe za Amerika muri iki gihugu amafaranga si ikibazo rwose kirakize pe sibanga kirasurwa cyane kuko nk'ubu ikibuga cy'indege cya Dubai nibura cyakira abagenzi miliyoni 88 mu mwaka umwe nagumye kuvuga Emirates za Dubai n'inyubako zayo ndende n'ibirwa byubatse mu mazi ndetse na Abu Dhabi umujyi ukomeye ubarizwamo umusigiti w'igitangaza witiriwe Sheikh Zayed ndetse ukaba n'umurwa mukuru w'iki gihugu wenda ugatekereza ku izindi Emirates zidakomeye sibyo rwose kuko nazo zirakaze mu buryo bwazo nk'ubwo Emirates ya Ajman na gace kazwi kukuba kabarizwamo ibikorwa byinshi by'ubuhinzi ku kigero kiri hejuru kandi bukorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga utapfa kubona handi kuri ingingo kari hariye rwose muri Emirates ya Fujairah hasa naho ari agace kituriye imiji ya Abu Dhabi na Dubai na gace gafite imisozi aho umwe muri yo ushinzeho umusigiti witwa Al Badiyah umaze imyaka irenga 650 wubatswe kandi n'ubu ukaba ugikoreshwa muri Emirates nta munyamahanga wemerewe kugura ubutaka muri iki gice cyangwa se kugira imigabane myinshi muri business kurusha bene gihugu none hari indi Emirates ya Ras Al Khaimah yo irihariye cyane kuko yo ni birometero 64 kandi bikaba ari inkombe z'inyanja muri make i Emirates ni beach gusa kuyuziyeho ibyanya byiza by'imicanga abantu bicaraho bavuye mu mazi hari indi Emirates yo yitonderwa iyo isuye iyitwa Sharjah kubera ko yubahiriza amategeko ya Sharia cyane ibyo ukaba bitandukanye n'izindi Emirates aho usanga zo mu buzima bwazo buvangavanze kuko izindi Emirates yego zifite ubuzima bushingiye ku itegeko rya Isilamu ariko bisa naho bituzuye ahubwo zinafite indi mibereho isa n'iyo mu burengerazuba bw'isi ndetse n'uruvange Sharjah yo irihariye niyo mpamvu kuyisura bigusaba kwitonda kuko muri Emirates buri wese agomba kwambara nk'uko idini rya Isilamu ribisaba birabujijwe kunywera inzoga mu ruhame no mu buryo bwiherereye ubikora ufitiye uruhushya kandi birabujijwe kwegera cyangwa se kwimenyereza no kugirana umubano n'umuntu mudahuje igitsina ikindi kandi mutarashakanye ariko se uretse ibyo ngibyo ubundi iyi Emirates ya Sharjah isanzwe inafite ibindi bice byinshi nyaburanga nk'amashyamba n'ibindi bikurura ba mukerarugendo nyuma y'iyi Emirates hari indi yitwa Umu Ali kuwa Wayne iyi niyo shusho ihambaye y'uburyo igihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu cyabashije kuvanga amateka n'umuco bya Isilamu byo kubahuza n'abo mu burengerazuba bw'isi ni ukuvuga Abanyaburayi n'Abanyamerika kandi bigashoboka iyo ugeze muri Emirates nibwo ubona uko iki gihugu cyabashije kugera kuri ibyo kuko abantu baho bibera mu isi y'uruvange rw'iyo mico yombi iyi Emirates kandi ishinzemo ibihangano byinshi by'ubugeni byo kuva mu kinyejana cya 18 ndetse n'ibindi bitandukanye uwo rero ni umwihariko w'ibihugu bigize Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu gusa nanone muri iki gihugu ubuzima burahenze ahanini bituruka ku kuba gituwe n'abanyamafaranga ndetse n'abimukira benshi bakizamo kugishakamo amaramuko ku buryo nk'ubu mu mujyi wa Dubai na Abu Dhabi inzu yo guturamo ifite ibyumba bitatu byo kuraramo usanga uyikodesha nk'amayero 2000 ubwo narenga miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda nk'iyukunda kwinywera agakahwa se cyangwa se kwinywera inzoga nibura usanga ushobora gukoresha arenga amayero 3500 akaba ararenga miliyoni 4 by'amafaranga y'u Rwanda buri munsi mbese ntabwo ubuzima bwabo bworoshye ku buryo benshi mubafasha abantu kujya muri iki gihugu bakugira inama yo kureba niba koko niba ushaka kujya guturayo kureba uzaba winjiza ibizatuma uhaba ukabasha ubuzima bwaho muri iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu umunsi w'ikiruhuko ni kuva ku wa gatanu ubwo weekend yabo
bayibara kwa gatanu no kwa gatandatu. Impamvu nuko ubusanzwe umunsi wo gusenga kwa gatanu bita ijuma nibwo abasilamu basenga ari wo munsi wera kuri bo banasengaho. Ubwo rero ku cyumweru niho batangira icyumweru cy'imirimo, wenda byagorana kubyumva ariko nuko bimeze. Ubwo rero nabwo bishimira weekend ariko mu buryo bwabo, kuko nkubwo kunywa inzoga biba bitemewe, biba byemewe mu gihe bikorewe aho byagenewe. Haba hari utubari na resitora zabiherewe uburenganzira ku buryo wahajya ukanywa uko ubishaka. No mu zindi Emirates urazihabona, keretse muri Emirates ya Sharjah yo ikomera ku mabwiriza ashingiye kuri Sharia. Impamvu aho kunywera babaha uruhushya nuko nta muyisilamu wemerewe kunywa inzoga, kandi iki gihugu gituwe n'abayisilamu benshi. Ubwo rero wowe utari umusilamu baba bagushyiriyeho ahantu ujya ukabasha kuyinywa. Muri iki gihugu hari ibintu bibujijwe nko gufotora abantu utabiherewe uburenganzira cyangwa gukusanya inkunga mu bikorwa by'urukundo utabiherewe uburenganzira, ndetse no gufata amafoto y'impanuka ntibyemewe. Ibyo iyo ubikoze ushobora kwisanga muri gereza, ndetse utashobora kuhikura gusubira iwanyu cyangwa bakagusubizayo ku ngufu mu byitwa deportation. Imibonano mpuzabitsina n'umuntu mutashakanye birabujijwe, kuko ufashwe n'uwo bayikoranye bafungwa nibura igihano cy'umwaka umwe muri gereza. Ku buryo kenshi iyo uri kumwe n'umukunzi wawe ku muhanda mutembera cyangwa ahandi muri kumwe, abahazi neza bakugira inama yo kumwita umugore cyangwa umugabo wawe kugira ngo wirinde ibibazo byinshi byo kukwibazaho. Ariko ubundi abandi bafasha mu kugera muri biriya bihugu bakugira inama ko wajyayo waramaze gushakana n'umukunzi wawe aho kubazwa byinshi. Muri iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu abantu benshi bahari babona imirimo iyo ngiyo, ikaba ari nayo mpamvu benshi mu banyamahanga bakora ibishoboka byose bakajya gushakirayo imibereho. Nubwo akazi kenshi kiharirwa n'abagabo, kuko raporo ya guverinoma y'iki gihugu mu mwaka wa 2017 yagaragazaga ko 91% by'abagabo bafite hejuru y'imyaka 15 ari abakozi, naho abagore bakaba 42%. Kandi ahanini iki gihugu ubukungu bwacyo bushingiye kuri peteroli, ubwubatsi, ubucuruzi, ubukerarugendo n'ibindi bitandukanye. Aha rero usanga ariho benshi muri abo baturage bakora. Nanone kandi kubera uburyo iki gihugu cyateye imbere, usanga ibigo bikomeye ku isi bihashinga za ofisi cyangwa se biro cyangwa ibyicaro. Nk'aho wavuga ibigo bikomeye mu ikoranabuhanga nka Microsoft, ndetse na za hoteli nka Marriott na Hilton nazo zihafite amashami. Rero muri iki gihugu kubera ko nta misoro za kampani zitanga, usanga zifasha abakozi bazo muri byinshi nko kubafasha kubona aho kuba, kurihira abana amashuri, ubwishingizi bwo kwivuza, ndetse rimwe na rimwe usanga zishyirira abakozi bazo amatike y'indege abajyana mu bihugu bakomokamo gusura imiryango yabo. Uretse ibyo, iki gihugu kinagira ibikorwa by'imyidagaduro byo ku rwego rwo hejuru biri mu rushanwa ryo gusiganwa ku tumodoka duto twa Formula One rya Abu Dhabi riri mu yahambaye mu isi. Umupira w'amaguru na cricket ni ibintu usanga bikunzwe ku buryo abantu babyitabira ku bwinshi. Usanga muri weekend ahantu batakoze bajya ku mucanga kurya ubuzima, abandi bakajya gukambika no kurya ubuzima mu byanya nyaburanga bikomeye kandi bikurura ba mukerarugendo mu buryo buhambaye. Uretse ibyo kandi amazu yerekana za sinema nayo aba ahari. Nubwo hari filime ziterekanwa muri icyo gihe zaciwe, harimo nk'iyitwa 50 Shades of Christian Grey cyangwa se Love and Drugs. Izi ni filime zirimo ibikorwa byinshi byibanda ku mibonano mpuzabitsina, ariko ubundi izi zose uzisanga mu mazu yerekana za filime nayo y'ubwiza ntagereranywa abereye kuyasohokeramo rwose. Kandi iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ni igihugu gishyuha cyane ku buryo usanga nko mu mpeshyi ubushyuhe bugera kuri dogere 45, naho mu gihe cy'itumba ukagera ku 10. Gusa ubushyuhe bugenda butandukana bitewe n'agace urimo. Kenshi rero ibi bituma usanga abantu baho bigira ku mazi kenshi, kandi ubushyuhe butuma Abanyaburayi n'Abanyamerika babona izuba gake kubera imiturirwa miremire batuyemo ituma batabona izuba rihagije. Usanga mu mpeshyi cyangwa mu mazi bibereye za Dubai na Abu Dhabi kugira ngo babashe kubona ubushyuhe n'izuba rya nyaryo banaruhuke, kuko
izuba hari ibyo ribafasha mu kubaho neza ku buryo kutaribona bishobora kuguteza ikibazo. Iki gihugu cya Leta Zunze z'Abarabu turimo kubabwiraho nubwo gituwe n'abasilamu benshi ariko cyateye imbere ku buryo nk'uko inzoga ushobora kuyibona ukayinywa hariho n'amaguriro abayebere kugurisha ibyo kurya ubundi idini rya Isilamu itemera birimo nk'ingurube cyangwa se akabenzi. Ibyo ni impamvu y'uko iki gihugu kiba kirimo abimukira benshi kandi kubera kwakira abantu bavuye imihanda yose. Iki gihugu kandi kibamo na za resitora zikomeye zicuruza ibyo kurya ubwoko butandukanye burimo n'ubw'Abataliyani, Abafaransa, Abayapani n'abandi. Uko waba usa kose mu gihugu cy'Abarabu wenda ukunda ingurube cyangwa akabenzi ukakarya, yewe ukaba wanabona aho ugura inzoga ukayinywa, yewe ukaninyabya rwose, yewe ugashaka n'uwo mukorana imibonano mpuzabitsina, ariko ugomba kwibuka ko iki gihugu ari icy'Abayisilamu, ukamenya ko idini ry'igihugu ari Islam, ukamenya ko uzumva kenshi ko ku munsi mu musigiti bahamagara abantu ngo bitabire amasengesho nk'uko bisanzwe mu idini ya Islam, ukamenya nuko witwara ku baturage b'icyo gihugu kuko kenshi bo bari abayisilamu. Rero imyambarire, izina witwa, imibereho n'ibindi ugomba kubyitwararika ku buryo nawe iyo uri umusilamu ugashaka gutandukira amabwiriza y'idini ukanywa inzoga cyangwa ugakora ibindi bitemewe mu idini wisanga washubijwe iwanyu utumva utabona, ibyo bita deportation. Nk'ubwo mu gihe cy'igisibo cya Ramadhan uko byagenda kose urabimenya kuko mu gihugu buri wese aba yemerewe kurira, kunywera cyangwa kunywa itabi mu ruhame, abagomba gusiba. Niyo uririye ku kazi ugomba kujya ahantu wiherereye abandi batakubona ukabona gukora ibyo. Iki kiri mu bintu ugomba kuba uzi neza. Mu gisibo cya Ramadhan umuntu utari umuyisilamu agomba kwitwararika kugira ngo atagusha abandi babasibye basenga binginga Allah cyangwa Imana. Kandi muri iki gihugu kukibamo ugomba kuba uzi ko uri munsi y'ubutegetsi bwa cyami bwuzuye. Ubundi muri iki gihugu kigizwe na Emirates 7 nk'uko twabivuze, ibifite umuyobozi wayo witwa Sheikh uba ufite ubutegetsi bwose n'ububasha bwose mu biganza bye muri iyo Emirates. Mu magambo make ni we ubutegeka Emirates. Aba bashehe bategeka Emirates 7 ni 7. Abo rero nibo barema urwego rw'ikirenga rw'ubutegetsi Federal Supreme Council. Aba bashehe rero uko ari 7 muri iyo nama yabo niho batora perezida wa Abu Dhabi na minisitiri w'intebe. Buri gihe iyo myanya ihabwa abashehe ba Abu Dhabi na Dubai kuko nk'ubwo kuva iki gihugu cyabaho perezida wacyo aba ari shehe wa Abu Dhabi naho minisitiri w'intebe akaba ari shehe wa Dubai. Icyakora iki gihugu tumva mvuga ngo ni perezida cyangwa minisitiri w'intebe ukagira ngo ntabwo gishingiye ubutegetsi bwacyo kuri demokarasi, oya, ni ubwami bwuzuye monarchy, aho byose bigenwa bishingiye ku mategeko yashyizweho mu buryo bwihariye. Mu yandi magambo abashehe n'abami baza Emirates ushatse wanabita ba emir bizo Emirates. Kandi iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu kiri mu bitekanye mu isi ku buryo uhari uba wizeye umutekano ku kigero kiri hejuru cyane kuruta ibindi bihugu byateye imbere ku isi nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bitandukanye. Ariko nanone iki gihugu uko kimeze kose hari abantu basa n'abatarahawe ikaze yo kukibamo. Abo ni aba bana bahuje ibitsina, aba ntibemerewe rwose muri iki gihugu kukibamo. Kandi n'abagore uburenganzira bwabo n'uburinganire n'abagabo biracyari ingingo igoranye kubera ko muri iki gihugu abagore baracyahura n'ihohoterwa rikomeye ku buryo kuba uri umugore ugashinja umugabo ko yagufashe ku ngufu cyangwa ko yagukoreye ihohoterwa rishingiye ku gitsina hari ubwo bitumvikana neza n'inzego z'umutekano ntizikwakire neza ku buryo ushobora no gufungwa kubera ko bisa naho iyo ari ingingo itarumvikana neza muri icyo gihugu. Ibi rero bituma kenshi umugore ukorewe ihohoterwa yicecekera agatuza mu buryo bwuzuye. Muri iki gihugu kibamo abaturage bavuye mu isi yose mu gihe winjiza amafaranga ashobora kukubeshaho mu buryo bwuzuye mu gihe ukirimo kandi ukubahiriza amategeko yaho uko ubisabwa. Bisa naho igihugu ari nk'ijuru kugituramo kuko byose wakwifuza urabihabona. Iki ni igihugu cy'ubwiza n'ubukungu ntagereranywa. Iby'iki gihugu ni byinshi cyane ku buryo amafaranga gifite ari menshi mu baturage kavukire bacyo nta mukene ubamo.
kandi nabimukira bagiye kugishakamo ubuzima usanga binjiza maze aya madorari y'abarabo ava muri peteroli n'izindi business bakayohereza imiryango yabo ikabasha kubaho mu bihugu baturutsemo ndetse kandi mu isi iki gihugu ni benshi bahigira kuzaturamo ku buryo babigize intego yo kuzakibamo nkuko abayahudi bafataga Kanani mu gihe bavaga muri Egiputa soza kuri ingingo yo kukubwira byinshi utaruzi kuri iki gihugu cya Leta z'Ubumwe z'Abarabu ku buzima bwihariye bwa Sheikh Zayed akaba ari nawe wazanye iki gitekerezo cyo kurema iki gihugu cya Leta z'Ubumwe z'Abarabu niwe waremye uyu mushinga akanawushyira mu bikorwa kugeza ubaye igihugu isi yose itangarira inawe wabaye perezida wacyo wa mbere nyiricyubahiro Sheikh Zayed bin Sultan Ali Nahyan wabaye perezida w'iki gihugu kuva tariki ya kabiri z'ukwezi kwa 12 hari mu 1971 kugeza mu mwaka 2004 apfuye yari yaravutse mu mwaka 1918 avukira mu gace ka Abu Dhabi avuka iyi emirate ya Abu Dhabi yari ngene cyane mbese nta terambere ifite sumubyara niwe wari umutware wa Abu Dhabi uwo ni Shehe Sultan bin Zayed Al Nahyan muri ibyo bihe nta mashuri icyo gihugu cyagiraga uburyo bw'ingendo bwari ugukoresha ingamiya n'amato mu myaka 1920 1930 Zayed yagiye akora ingendo nyinshi mu gihugu areba uko imibereho y'abaturage imeze kuko yari umwana w'umutware mu gihe yari amaze gukura nibwo amatsinda y'abacukura peterole baje mu gihugu cye akomeza kubakurikirana mu mwaka 1946 Zayed yagizwe guverineri w'intara y'Iburasirazuba bwa Abu Dhabi ayitegeka imyaka 20 yose gusa muri icyo gihe cyose Sheikh Zayed yagaragaje ubushobozi bwinshi mu kuyobora ndetse anagaragaza ko ashoboye mu gufata ibyemezo bizima kandi mu gihe cya nyacyo mu mwaka 1966 Emirate ya Abu Dhabi yari imaze kubona peterole kandi abongereza bashaka ko bayiha uburenganzira bwo kwitegeka rero yari ikeneye umuyobozi uzabasha kwitegeka akabyaza umusaruro ibyo bintu kandi ngo rwose umuryango wa Al Nahyan ntiwabonaga ubushobozi muri Shehe Shakibat bin Sultan bin Al Nahyan wategekaga Abu Dhabi icyo gihe ngo kuko ubushobozi bwo kuyobora yari afite ntacyo bwari kuzabagezaho kandi ntacyo bwari gufasha mu iterambere ry'igihugu uwo Sheikh Shakibat yari umuvandimwe mukuru wa Sheikh Zayed wari guverineri w'intara y'Iburasirazuba biturutse mu muryango bombi bavukamo byatangiye guhwihwisa ko Sheikh Shakibat agomba gusimbuzwa murumuna we Sheikh Zayed kugira ngo abe ari we uyobora nuko rero batoye Sheikh Zayed wasimbure Sheikh Shakibat nawe arabyemera maze mu mahoro Sheikh Shakibat ava ku butegetsi abusigira murumuna we Sheikh Zayed we ajya kwiturira muri Bahrain nyuma aza kujya utura muri Oman Sheikh Zayed yafashe ubutegetsi maze nyuma y'imyaka 5 ayobora Abu Dhabi nibwo mwaka 1971 yashyize hamwe Emirates esheshatu ziba zirindwi yaje mu kwa mbere ku mwaka 1972 aba aremye igihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu anakibera perezida wacyo kuva icyo gihe maze peterole y'iki gihugu ayishora muri byinshi twakubwiye haruguru igihugu cy'ubukene umucanga w'ubutayu n'abaturage bacyo abagira abaherwe badasanzwe abatuza mu nzu ndende z'imiturirwa nk'uko twabigarutseho muri iki kiganiro mu buryo burambuye yaracyubatse aragikomeza agihindura agatangaza ku isi uyu mugabo yapfuye mu mwaka 2004 afite imyaka 86 y'amavuko maze asimburwa ku butegetsi bwo kuba umuyobozi wa Abu Dhabi ndetse na perezida wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu n'umuhungu we w'imfura nyiricyubahiro Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan uyu ni nawe muyobozi w'iki gihugu kugeza uyu munsi uyu Sheikh Zayed washinze akanayobora iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ubwe ni ishusho no gukomera kw'iki gihugu intwari yacyo mu gihugu ku buryo buri muturage muri iki gihugu amuha icyubahiro akwiye kandi muri iki gihugu yitiriwe umusigiti amashuri amavuriro imihanda n'ibindi bitandukanye nk'uko bigendekera abandi banyabigwi mwisi bakoze ibihambaye mu ncamake ibyo nibyo byaranze ubuzima bwa Sheikh Zayed umugabo w'igitangaza bya nyabyo
iki gihugu rero ubu kizije isabukuru y'imyaka 50 ku itariki ebyiri z'ukwa 12 mu mwaka 2021 ubwo cyari kimaze imyaka kibayeho ubwo Emirates zihuzaga zikarema igihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Iyi sabukuru yarakomeje kugeza tariki ya 10 z'ukwa mbere mu mwaka wa 2022 ubwo nanone Emirates ya 7 nayo yihuzaga n'iya 6 noneho bikaba icyo gihugu nk'uko kizwi n'uyu munsi. Abaturage b'iki gihugu n'ubu baracyari mu byishimo rwose rero abavandimwe bacu b'abanyarwanda bariyo batuyeyo cyangwa se bagiyeyo muri business. Turabaramukije muri iki kiganiro cyacu, bakomeze banezerwe. Naho nge nsoje ntyo iki kiganiro nshimira mwe mwese twabanye, naho ubutamu bindi biganiro. Mwakoze cyane, mwakoze cyane, mwakoze.